Mwiriwe tariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu umwaka wa 2026. Iminsi twe tumaze twitegereza urugamba rwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, muyongereho n'uyu munsi ibikorwa biremereye cyane byo guhangana ndetse no guhatana bimaze iminsi bibera kuri tariki, tubona ikocorana ndetse n'ihondana ritoroshye. Mwongereho muti n'uyu munsi tabona ibisa n'ibyo ngibyo bibaye, tabona nanone urugamba ruremereye rubaye. Yego M23 nyuma yuko imaze iminsi ihanganye na wazalendo bakaba bakaniye basizoye ngo bagomba kurwana mpaka bagere muri Rubaya, nyuma ko batanye muri Kibabi bagakora ibitero biremereye bahanganye na M23, bakivuga ku mbuga nkoranyambaga yuko amwe mu basirikari ba M23 bafashe matekwa, abandi bakabicira muri ibyo bitero, abandi bakabirukansa bakarenga imisozi bakihereza indi, ngo wazalendo ikabikomeje inzira yerekeza muri Rubaya milimetero 8 kuri 12, ariyo gahunda bafite kongera kuzora urugamba. M23 iti olingate mujyange cyangwa se muzemere, ubwo urugamba niho rwajya rwatangira, tugiye kuzana intambara mutigeze mutekereza mu nguni zose. Ndaje nkubwira ibyitangazo rya M23, ariko M23 yanamaganye ibitero bikomeye cyane FARDC yapanuye mu buryo bukomeye cyane mu bice byinshi, aho urugamba remereye cyane. Tariki ya 2 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka wa 2026 byabaye ibitero byateye ubwoba benshi, bakabona neza ko akarere katari mu mutekano, by'umwihariko FARDC na wazalendo mu gihe bongereye ibikorwa by'intambara mu buryo bwinshi ku bice cyangwa se localities zitandukanye zigenzurwa na M23. Anabyo benshi bahera bavuga yuko ubwo akarere kagiye kwisanga mu rwano cyangwa se mwihangana ritoroshye, uko twavuga yuko amahoro yayi kuboneka ku butaka bwa Kongo se gushakisha uburyo intambara gushyirwa akadomo bisa naho biri kunanirana, ahubwo ikocurana n'ihondana akaba ryo rikomeje ko butaka bwa Kongo. Ndaje mbikubwira bitari byo gusa, ahubwo mu buryo bwatumwe benshi Rubaya hashyizwe uburinzi bukomeye cyane bwa M23, mu gihe M23 yakoze ibyo batinya ngo Mutayomba yishwe, yararashwe, yakomeretse. Namagambo menshi avuga kuri uyu Mutayomba warwaniraga muri Kivu y'Amajyaruguru, nawe ashaka guhatana ngariye ko yagera muri Rubaya, yirinzwe ku buryo bukomeye, ibyongeye gutera ubwoba n'ubwega muri FARDC na wazalendo. Ngiye M23 izanye uburinzi, izanye ibikorwa biremereye muri kano karere ngibyo batigeze batekereza. Ibiki ndaje mbikubwire. Bitari byo byonyine, muri warikare imirwano yacogoye isa nkaho ihagaze, abaturage bavuye mu buhungiro bagaruka mu ngo zabo nyuma yuko bari bamaze kumva urugamba rumaze kuba rubi cyane. Kibati ruguru gato ya Kazinga, nanone kandi mu marembo ya Kashebere urugamba rwe rwabaye urugamba ruremereye. Ndaje nkubwire ade uko byagenze muri kara gace ndetse n'uburyo uyu munsi bimeze. Ndavuga none tariki 2 z'ukwezi kwa gatandatu utajya ngo uzagereje tariki wenda enye bikimeze gutyo, byaba ari amahire niba nta gihindutse kiba kibaye kuri tele. Ubimbaze mbikubwire. Congo na Korea mu gukorana ku buryo bukomeye. Mwibutse ko leta ya Kongo n'ibihugu bitandukanye maze iminsi bisinyana amasezerano. Korea nayo yinje muri uno bufatanye win-win, niyo masezerano bemeranyije bagiye gukorana cyangwa se uburyo bwa ruhande rwose rugomba kunguka. Ariko kandi nanone imikoranire ya Korea n'igihugu cya Kongo ije mu gihe benshi bavuga ko ari icyanyacyo, kuko kino gihugu nacyo gifite icyo kivuze cyane ku ruhande ruhogamiyemo leta z'ubumwe za Amerika ndetse n'ibihugu z'i Burayi. Uturuhe gute? Ndaje byose mbikubwire nkumara amatsiko. Genda Mungu wa Kamanzi w'Uruwande ngo ikaze ngo tujyane ku musozo nk'ibisanzwe. Ikaze kuri mwese. Mazu nyemerere nse n'uwinjira mu makuru ya ndani, ariko duhereye kuri nkuru ikomeje kugarukaho cyane ku butaka bwa Repubulika ya Kongo. Wazalendo basa nabihereje reseaux sociaux zo muri Kongo, bati insinzi turayibonye, dukomeje kubona uburyo bwiza cyane bwo gutsinda miba. Ngo bakoze igitero kiremereye cyane bahangana na M23, birangira agace kigaruriwe na wazalendo. N'umuvugizi wa VDP wazalendo wo mu mutwe wa NDC Renove
Guido Shimilayi Muisa avuga ko inkingi M23 yaguye mu maboko yabo ngo ingabo ze 23 nyine zifite imodoka cyangwa se icyo twakita convoy imanuka yerekeza mu gice cya Miba ho muri Walikale maze abateka igico cyangwa se icyo twita ambuscade maze ingabo ze M23 zigapmi ambush ya wazalendo maze batangira gusuka urusasu rwinshi kuri 23 zibwawe 23 umvisha urugamba rubaberanye urugamba ku rwego ruremereye no bagerageza kwirwanaho ngo bahangane na wazalendo bagerageza nabo gukoresha imbaraga zabo za gisirikari ngo bagarike wazalendo bimena gufata ipata rukanyuza mu mutwe ko wazalendo bari binjiye mu nguni nyinshi niko bavuga maze birangira ngo Miba bayigaruriye bayiboye aka gace bamaze kugarwatinamo M23 kava yirukanka bari yamira bavuga yuko bagafashe. Urabona ako ka video kari ku ruhande rw'iburyo naka video abazalendo bashyize hanze bagasoresha yo magambo avuga yuko nyine nkuko byatangajwe na Guido Shimilayi agace barwaniyemo yali ambush bari bateze M23 ku modoka zabo za gisirikari ndetse n'abasikari bagenda batonze imirongo bafite gahunda yo kujya gucunga ku ruhande rw'inyuma ya Miba maze wazalendo babasukaho umuriro birangira ibyo bari bapanze bitabaye. Gusa nta gihamya na kimwe kigaragaza neza koko hari iyo convoy ya M23 barimbuye uko nubwo bigaragaje nta bagaragaje convoy ya M23 bakoreyemo ako gatendo nta modoka zabo zatwitswe zagaragaje nta mirongo y'abasikari 23 agaragaye ko bashyize inyuma cyangwa se babirukankanye gusa bo bavuga yuko babikoze. Nta cyama 23 ratangaza kuri Miba igana muri Walikale nta kintu kiragaragara gitutse muri 23 cyemeza ko urugamba rwabaye muri iyo nzira maze bagangana na bazalendo. Gusa icyo nge nawe tuzi nuko muri twari ya Masisi ndetse na Walikale muri Kivu y'Amajyaruguru koko akite zitandukanye hakomeje kubera icyo twavuga ko ari urugamba ndetse n'ihangana ritoroshye hagati ya wazalendo ndetse na M23 aho wazalendo yifuza kwinjira mu myanya igenzurwa na M23 ari na M23 nayo yifuza kuza mu myanya igenzurwa na wazalendo nga wazalendo bahagarikwe uduce barimo batwamburwe ari nako ku rundi ruhande nako bimeze. Hanyuma tuvuye kuri ibyo ngibyo M23 nayo irahamya neza ko ari imirwano ikomeje kuba ndetse kanayamagana ishinzwe ubutegetsi bwa Kinshasa kwica abantu ku bushake. Kwa kabiri tariki 2 Kamena 26 Laurence Kanyuka ku rukuta rwa X yagize ati kuva saa 6:30 z'ijoro kugeza saa 4 z'igitondo ingabo zitsinda za leta Kinshasa zagabye igitero cyangwa se ibitero bikomeye mu kirere mu turere twari dutuwe cyane twa Bidegu, Gakenke ndetse na Mikenkeh bakoresheje indege zijya pilote za kamikaze ndetse na KT6. Abatuye mu Minembwe bavuga ko hera ku masaha y'ijoro bumvishe drone ziguruka zikwira ku kirere cyose cya Minembwe ariko byatangiye ngo ku isaha yine drone za KT6 zikunze kugira urusaku zizenguruka igice cya Minembwe. Hanyuma ku isaha 6 n'igice batangiye kumva ibintu bituritse bitandukanye n'amasasu mato n'ubundi akunze kumvikana mu nkengero nko muri Bidegu mu cyerekezo kigana na none Kalinji ndetse ni Kalonje ndetse n'ibice na none bigana mu nzira igana Gakenke ahakunze kumvikana amasasu shotoranyi wavuga ko ari amasasu mato ahangaha humvikanye drone za kamikaze ziga bitero inani muri Gakenke, Bidegu ndetse na Mikenkeh hagiye humvikana ibiturika. Mama 23 yemeza ko ibyo byose byakozwe na leta Kinshasa yibasiye ibice bituwe n'abaturage. Wait, Minembwe yose ni igice kitari ishyamba ageze mu Minembwe murabizi ni igice gifite igice cyo mujyi hasi centre ngite gifite agace k'ikibuga cy'indege Kiziba ndetse usibye agace ka Gitavi aho bakunze kwita umusozi w'amasengesho utundi duce dusa nkaho ari ibikuyu ndetse n'imihana y'abaturage atuye n'abanyamurenge nta gice cy'amashyamba kirimo ariko awindani mama 23 natwirwa niho barahuzuye bazengurutswe na wazalendo na FARDC FDNB n'abacanshuro barabagose. Ubundi ngo urugamba FARDC n'abacanshuro bashaka kurupanura bakarwirikeza indani muri Minembwe gusa batinye ibintu bibiri. Ikintu cya mbere batinye ko nibashora intambara mwimbere indani mu Minembwe koko biragaragara amahanga yuko bagiye kwica abaturage b'inzirakarengane nkuko 23 bihamya ko ariyo gahunda n'ubundi FARDC n'abafatanyi rwo baba bakora mu kwica abaturage b'abanyamurenge mu bwoko bw'abatutsi. Babonye ko napanura intambara M23 itaraza kwihanganira basubiza no mu gutera bagatera ibisasu byica cyane kandi ngwani yo kubera mu maturage ikaba yatihitana abantu benshi. Cya kabiri banze bavuze ko ramutse bateye indani mu Minembwe bakaramuka barashe ibisasu byinshi mu Minembwe
byahita bituma noneho M23 nayo imanura intambara iturikije mu gice cya Nyangezi igatera inyuze mu gace ka Wangoye cyangwa se neza muri Remera ikamanuka isa nkaho yerekeza ndani muri Minembwe Fizi, bikaba urugamba ruremereye rwakongera gutuma na Uvira ifatwa nubwo byo bihabwa amahirwe makeya. Indi mpamvu nyamukuru bitera nuko iyi Minembwe yakunze kubamo ngo umubabaro mwinshi ku baturage b'abanyamurenge inshuro nyinshi, na mbere y'uno rugamba rwa M23 na FARDC igihe abanyamurenge ubwo bavugaga ko bicwa n'abanyatura. Kuri ubu ngubu rero bikabivuga yuko ngo abanyamurenge bakwiriye amahoro. Niyo mpamvu FARDC yakunze gukoresha za drone zifite megaphone zamagarira abarwanyi M23 gushyira intwaro hasi bakereza FARDC. Gusa ariko ngo nko kiruka ntabwo M23 ishobora gushyira intwaro hasi ngo icyatumye itangiza urugamba irakizi ngo niba bashaka kugira ngo imirwano ye kuba FARDC nireke kugota Minembwe isubira iyo yavuye agace bakarekere M23 na twirwaneho n'ubundi imirwano ntizigera iba kuko M23 itazigera irwana kuko ntawe uzi kurwana bazaba bafite. Laurence Kanyuka akomeza agira ati kuva saa 11 za mu gitondo izi ngabo zagabye igitero cyica abaturage batuye cyane cyangwa se batuye abandi bakaba Kibati n'uturere tuyikikije dore ku mupaka w'uturere twari na Masisi bakoresha imbunda ndini. Iki ni cya gitero cyavuzwe ku masaha y'umugoroba nakubwiye tugiye kuzogaruka mu kanya gatoya amakuru amaze kunyira icyo ari kuvuga. Kibati, FARDC ndetse n'abarwanyi ba Wazalendo bakoze ibishoboka byose barwana bashaka kwerekeza kuri 23 y'Urusebere agace ka Kibati ngo bakigarurire kugeza mu ngingo ya ngaya byabaye urugamba rutoroshye rw'injyana muntu. 23 igerageza kwirwanaho n'ikoresheje ibisasu nyakoreshaga amashaza na FARDC isuka ibindi bisasu byinshi ngo bahangane. Gusa kuko abaturage bahenshi nk'uko 23 bivuga bavuye mu zabo barahunga batinya kwasiga ubuzima. Ntiwakumva ibiturikira uruhande rwawe ngo nawe urya mutekanye, niyo cyatumye bahunga bavuga bateka turi ko twajya ahantu hatekanye. Gusa imirwano yumvikanaga none Habula kanumvikana mu gace kagana muri Rusebere kigaragaza neza ko n'abari bahungiye muri Habula bakomeje kugira ubwoba bati wasanga natwe urugamba rugiye kudusanga ahangaha, maze bakomeza gutikira bikanga ko ibitero bigiye gupanura ku rwego ruremereye muri iriya nzira yose. Tuvuye kuri ibyo ngibyo n'ubundi bagize bati ndavuga M23 ibitero bidasobanutse byateje urupfu rw'abaturage b'abasivili, byateje ihungabana ry'imiryango myinshi ndetse byangiza ibicuruzwa byinshi ndetse n'ibikorwa remezo by'abaturage. Niko Laurence Kanyuka yashoje amagambo yashyize kuri Axe agaragaza ko ibikorwa bya FARDC na Wazalendo ari ibikorwa bibi cyane kandi bitari byo kwihanganira kuko byica inzira karengane za abaturage. Ati rero ibi ngibi bikwiriye kwamaganwa ku rwego ruremereye. Tuvuye kuri ibyo ngizo M23 tumeje nayo gutangira imirwano hose hari Wazalendo ngo Wazalendo basabwe gushyira intwaro hasi, niba batabishaka gushyira intwaro hasi bagiye guhura n'uva gusenya. Bati kuri uyu munsi tariki ya mbere Kamena 2026 M23 cyangwa se F23 iramenyesha umuryango w'igihugu n'amahanga ko ukwezi kose kwa Gicurasi 2026 kwaranzwe n'ubukana bw'ibitero byo ku butaka n'ibyo mu kirere byakozwe n'ingabo z'ubutegetsi bw'i Kinshasa ku duce dutuwe cyane ndetse no kwirindiro zacu ku mitungo myinshi cyane muri Minembwe, Masisi, Numbi ndetse na Walikale. M23 mu itangazo ryayo ikomeza igira iti n'imiturire bati ikomeza igira iti umutwe wa F23 ukurikiranye impungenge zikomeye kwishyirwaho ry'ingabo nyinshi, intwaro zikomeye n'ikoresho bya gisirikari byakozwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa ku rugamba rwose cyane mu ntara Kivu y'Amajyepfo mu rwego rwo kwitegura ibitero bishobora kugabwa ku duce dutuwe cyane n'ibirindiro byabo. M23 yiteguye neza nyuma kubona ingabo nyinshi zirunwa n'ikoresho byinshi. Buretse gato uribuka ko nakubwiye ko abasirikari benshi barwa muri batayo zigira mu 8 bazagumye kanyuzwa muri Uvira. Gusa ntago bari barangiza n'ubundi Ibu Force abasigari bayibu banyuje mu gihugu cy'u Burundi ngaho bagomba kugenda bakajya nanone kuri front line aho bagomba kubohereza kugira ngo bitegure gukora iki twita intambara itoroshye kuri tele. Nk'ubwo amakuru ngubwiye avugwa ate? Amakuru akomeje kuvuga mu karere k'iyaga bigari arerekana ko umutwe udasanzwe w'ingabo za Repubulika za Congo uzwi ku izina rya Ibu cyangwa se bihunyira aho waroherejwe mu Burundi mu rwego rwo gufatanya bwa gisirikare hagati ya Kinshasa na Bujumbura. Aya makuru aje mu gihe umwuka wa politike n'umutekano hagati y'u Rwanda, Burundi na Congo ukomeje kuba mubi cyane kubera imirwano ikomeje guhuza F23 n'ingabo za Congo zifatanije n'abatekerwa bazo mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo.
Amakuru atangajwe n'itangazamakuru bitandukanye arimo na Bwiza avuga ko abasirikari barenga 600 bo muri uyu mutwe wa IBU ibihunyira bagejejwe mu Burundi nyuma y'iminsi havugwa ibikorwa byo gukaza ubufatanye hagati ya Kinshasa na Bujumbura. Abasirikari bazwiho gukoreshwa mu bikorwa byihariye birimo kurwana nijoro, gukoresha drone ndetse no kuyobora ibitero zihuse mu bice bifite ingorane zikomeye. Uko koherezwa kw'ingabo kwaje nyuma igihe kandi Minisitiri w'Ingabo za Congo Kabombo Modiamvita na Jarike Habyarimana bagaragaye mu bikorwa by'ubufatanye n'ingabo z'u Burundi. Ibintu byafashwe nk'ikimenyetso cy'uko ibihugu zombi bikomeje gushimangira imikoranire yabyo mu bya gisirikare. Mu bice byinshi byo ku mipaka ihuza u Rwanda n'u Burundi naho hakomeje kuvugwa ibikorwa by'umutekano byongerewe ingufu. Amakuru aturuka mu baturage batuye hafi yo mipaka akavuga ko amarondo y'ingabo n'andi matsinda asanzwe afasha umutekano akomeje gukazwa cyane cyane mu turere twegereye Busoni, Butanyerera, Cibitoke ndetse hafi y'ishyamba rya Kibira. Hari makuru avuga ko bamwe muri aba basirikari ba IBU ibihunyira boherejwe hafi y'uturere twegereye imipaka y'u Rwanda n'u Burundi. Abasesenguzi bamwe mu z'umutekano bavuga ko bishobora kuba bifitanye isano no gushaka guhuza igenzura ry'akarere mu ry'imirwano hagati ya FCM3 n'ingabo za leta Kongo ikomeje guhindura ishusho y'intambara muri Asazuba bw'iki gihugu. Ku rundi ruhande hari ibirego bimaze igihe bivugwa n'inzego zitandukanye bivuga ko ubuyobozi bwa Kinshasa na Bujumbura biri gukorana n'umutwe wa FDLR ndetse n'indi mitwe irwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Muri ivyo birego havugamo amazina ya Jarike Habyarimana, Mungu wa Juvenal Habyarimana wahoze ayobora u Rwanda ndetse na Kayumba Faustin Nyamwasa wahoze ari chef d'état major mu ngabo za RDF ubuyobora umutwe wa RNC. Abatangaye amakuru bavuga ko hari umugambi mugari ugamije guhuza icyo twakita abahuriza hamwe imbaraga zabo cyangwa se guriza hamwe abiteguye gukora igikorwa gikomeye cyane ku gihugu cy'u Rwanda. Bafite ibitekerezo bihabanye n'ubutegetsi bw'i Kigali bari guhurizwa hamwe. Muri uwo mugambi kandi havugwamo ibitekerezo byo guhindura isura ya FDLR binyuze mu guhindura izina cyangwa se kongera ibikorwa za politike kugira ngo uwo mutwe ubashe kwigaragaza mu buryo bushya ku rwego mpuzamahanga apana FDLR isanzwe izwi. Andi makuru avuga ko inama zitandukanye zaba zarabereye mu bihugu birimo Burundi, Afrika y'Epfo zikaba zarahuje abantu batandukanye bo mu mitwe ya politike n'iya gisirikari ivugwaho kurwanya leta y'u Rwanda. Mu gihe ibyo zose bikomeje kuvugwa, iroro ry'FCM3 rikomeje kwagura ibice bigenzura muri Asazuba bwa Kongo. Mu minsi ishize hari hagiye kuvugwa ibikorwa by'imirwano byahitanye abantu benshi ngo byagombaga kwaguka cyane. Abasesenguzi bavuga ko ikintu gikomeje gutera impungenge ari uko ibikorwa zo kohereza ingabo, kongera ibikoresho bya gisirikari no kwaza amarondo ku mipaka bishobora gutuma ubushyamirane hagati y'ibihugu byo mu karere burushaho kwiyongera. Bemeza ko hakeneye ibiganiro za diplomasi n'ingamba zo kubaka icyizere hagati y'impande zose kugira ngo hirindwe ko amakimbirane asanzwe ahari yahinduka ikibazo cyagutse cy'umutekano. Mu gihe nta ruhande ruratanga ibisobanuro birambuye ku makuru y'ivyo bikorwa n'imigambi yose ivugwa, ikigaragara nuko akarere k'ibiyaga bigari gakomeje kuba ahantu hihariye hari umutekano utavuga ko ari mwiza, isa kwisaba kumva ibintu bituritse, kumva ibintu byose bihinduye isura. Hanyuma rero 23 ikomeza igira iti mu gusubiza ikibazo FCM3 yizeza ko ikindi gitero cyose kigamije kwibasira agace kari mu turere twabohoye kizakigirwa n'igisubizo gihamye gihwanye kandi gitunganye. Ingabo zacu ntizagarukira gusa ku kurinda uduce twibasiwe, zizafata ingamba zose zikenewe kugira ngo zisubize inyuma ingabo z'igihugu cyose z'ibihugu zombi kandi zishyireho umupaka uhagije umutekano kugira ngo zirinde abaturage n'imitungo yabo. Iyi ni declaration ya 23 iteganya cyangwa se yemeza urugamba rutoroshye kuri FRDC ndetse n'abatera ingabo mu bitugu ku buryo intambara ishobora kongera gupanuka, hanyuma 23 ikajya gufata utundi duce ikajya kwifata ibindi byerekezo apana kurinda ngo ibice gusa igenzura, ahubwo igafata n'ibindi bice byose. Bigaragara neza cyane ko bikorerwamo na FARDC mu gutera umutekano muke M23. Gusa ku rundi ruhande na FARDC nayo ngisa nka ari byo gutegura kugaba igitero cya offensive kuri 23 kuri 23 bayirangiza bakayivana mu bice byose kugenzura harimo ndetse n'umujyi wa Goma na Bukavu. Nicyo kintu gishyizwe imbere muzo FARDC irimo gukora no gutegura ibikoresho bya gisirikari birimo drones, birimo imbunda zidasanzwe, birimo uburinzi bw'ikirere, hakabamo ndetse n'indege z'indwanyi, abasikare b'abanyamahanga, abacanshuro ndetse no gutoza igisirikare cya FARDC batozwa nk'abaminyamisiri, Isirayeli, Abafaransa, Ababiligi ndetse n'Abanyamerika. Ngo nuko igisirikare gikomeye gishobora kurwana urugamba rutoroshye ku buryo bashobora guhangana na M23 ivumbire gatumuka agace kose
barwanyemo harimo M23 bikarangira M23 ikijijwe n'amaguru tikitaka pekipaka gace gasigira FARDC bikarangira bigaragaye neza ko batsinze. Impande zombi urumva ko ziteguye kandi urugamba rushobora kongera kwaguka cyangwa se gutangira mu bihe bya vuba. Nabyo benshi bateye impungenge ko intambara utakizera kigiye gushyirwaho akadomo, ahubwo wavuga yuko arigo yajya gutangira. Gatujye gato muri warikare. Nyuma y'iminsi ibiri y'imirwano ikomeye hagati y'inyeshyamba za M23 n'ingabo za Congo z'icyo na wazalendo, ituze ryongeye kugaruka kuri uyu wa kabiri tariki 2 Kamena Kibati masayisa yine mu gace ka warikare. Imirwano yatangiye ku cyumweru tariki 31 Gicurasi nyuma y'igitero cy'ingabo zasanzwe zirwanya ibirindo z'inyeshyamba za M23. Ngijyemo kitwa Actualité de Sidi kibigarukaho kiti umubare w'abaguye muri iyi mirwano nturamenyekana kugeza ubu, ariko nk'uko amakuru aturuka kuri kino kinyamakuru bivuga impande zirwana zifatanyije kugenzura gace ka Kibati. Muri make FARDC wazalendo barimo kugenzura igice kimwe cya Kibati kandi wazalendo ikaba yigaruriye umujyi rwagati wa Kibati mu gihe inyeshyamba zigaruriye imisozi ireba uyu mujyi wa Kibati. Muri make ahitwa Kibati hose ntago ari mu mujyi gusa, ndagira ngo urabyumva neza, nko kuvuga ngo agace kiwanyu naho ngaho uri gusa. Oya, Kibati na ahantu hagutse cyane, aho hantu hagari harimo ni centre ya Kibati nyirizina ngirimo ku ya wazalendo katikati. Nona M23 bayihushe bayivana muri Kibati, ariko nayo iri bugufi cyane bw'uyu mujyi ihegamiye ku gice cy'uburasirazuba umva ngana mu gice cya Rushebere, bashaka kongera gutera ngo bisubize uyu mujyi mu misozi yaho ngaho. M23 nimwo ibarizwa mu gihe FARDC na M23 bari ndani muri Kibati, bimwe cyo kugabanye igice cya Kibati, bamwe iburengerazuba abandi igice cy'uburasirazuba. Gusa agace ka Habula kari mu majyaruguru ya Kibati, amakuru amwe akemeza ko ari mu bugenzuzi bwa M23 kandi aka gace kakaba ari strategique kumurusha gufata Kibati de kisa nkaho iri munsi ya Habula. Hanyuma cy'amakuru gikomeza kigira kiti amakuru aturuka muri Kashebere avuga ko inyeshyamba zikomeje kongera imbaraga zazo zikoresheje abantu n'amasasu kandi ko zigiye kwerekeza Kibati. Imodoka ziracyahagaze hagati ya Mungazi na Kashebere aho nyine hagiye guturuka igitero cy'Kibatsi M23. Dore ko bamaze kwakira abasikare benshi ayo mubise abantu n'ibikoresho bya gisirikari bagiye gupanura intambara kuri Kibati kugira bongere bayisubize. Bari bamazemo igihe kinini umwaka urenga kuvanwamo na FARDC na wazalendo n'ibintu byabariye mu bwonko, bati nago bishoboka tuzana ibikoresho tubakubite mpaka turabataka ndetse tubambure na Limanzi agace kose bagazemo, kandi ubwo biramutse baye ngombwa M23 ikataka ikajya muri Limanzi, ubwo Pinga Mpeti Mijenje injirigana muri Walikale inigeze muri Lubutu yaba bigiye kwatombe mu 23. Nibyo bitekinike ku buryo bukomeye, ntibizwi neza, ntiwanakemeza neza nimba wazalendo na FARDC bari muri Kibati no baraza korohera M23 kugira ngo izo nza zifatwe, cyangwa se niba baragwana umuhenerezo bagahita bambura M23 n'ibindi bici hagazemo kugira nabo bibarinda umutekano wa Kibati. Ibyo takomeza kwikurikirana. Hanyuma ibya Rubaya nabyo byakomeje kuba inshobera mahanga, ari nabyo benshi bibaza bati none biraza kurangira gute, ubwo bafite n'ubwiki nkuko M23 ishobora gukwirakwiza imbaraga zabo muri ako karere gute. Kima kwikatazama kimwe munyamakuru hagamiye cyane cyane ku ruhande rwa Congo kinakoresha imvugo benshi bamagana akavuga ko ari imvugo zitari mu kuri na gukeya, dore ko zikunze kuvuga kuri RDF aho kuvuga M23 cyagize kiti iyi mvugo yabo nyirizina. Nyuma y'ubutumwa bwo kongera imbaraga bw'ingabo z'inyeshyamba Z23 irubaya no rwo gukumira wazalendo bashaka kwigarura umujyi w'ubucukuzi bwo mu y'agaciro mu Rubaya. Bamwe mu ngabo batazira kari z'u Rwanda batangiye ejo bundi basubira mu birindiro byabo bya mbere, cyane cyane muri Kivu y'Amajyepfo no mu gace ka Rutsuru. Inyeshyamba zagaragaye Kibabi, Rubaya no muri iki gitondo muri Luke na Katobotobo ko M23 ari kugeza ingabo zayo, bisa naho umujyi wa Rubaya basa nk'uri kuwuzenguruka. Uyu wise ngo General Mutayomba Stanis James n'umuyobozi w'ingabo uzwi cyane kubera ibikorwa bye mu gace ka Masisi wegereye umujyi wa Rubaya ucikiramo y'agaciro inshuro ebyiri zose ashaka kugira ngo ufate, bityo agateza ubwoba bwinshi mu nyeshyamba Z23. Yakomerekeye mu gace ka Murema kwa gatandatu ushize hagana saa 7 z'amanywa. Amakuru yanje gutangazwa kuri Mutayomba n'urupfu rwe, yavuze ko yapfuye, gusa mu nyuma bije kwemezwa n'ikinyamakuru kihagamiye ku ruhande rwa leta Congo. Benshi bavuga ko cyane cyane amakuru kivuga ku ruhande rwa Congo aba ariyo hejuru ya 70%, nubwo rimwe na rimwe mu makuru hari ubwo baza bashyiramo abatari mu makimbirane nk'u Rwanda. Ariko bavuga ko Mutayomba atishwe ariko yakomeretse ari kuvurwa ari kwitabwaho ari mu bitaro, nabo bakemeza ko koko yarashweho nubwo atahise apfa,
nkuko byabanje gutangazwa n'ibitangazamakuru bitandukanye, ndetse yewe benshi batangiye kuvuga yuko M23 yakoze operation y'amagasa yitanye Mutayomba. Mutayomba yarakomeretse ntiyapfuye, niko Tazamara Lisinfo bavuga. Ati yakomeretse ubwo yarwanaga n'inyeshyamba Z23 akimara gukomereka. Mutayomba ngo yahungishirijwe byihutirwa kugira ngo ahabwe ubuvuzi bukwiriye, kandi nkuko amakuru bivuga aracyameze neza, niko ikinyamakuru gikomeza kibyemeza. Bati n'ubwa kabiri Mutayomba akomerekera ku rugamba rukabije RUBAYA, uwo ku 30 Mata 2024 yari yongeye gukomeretswa n'inyeshyamba Z23, nyuma yaje gukira yongera kugaruka ku mirongo y'imbere ku rugamba kugira ngo afashe igihugu cye guhangana na M23 bakunze gutazira Rwanda. Rwanda rwabwiye ruti turakire, ni mwebwe mwanze gutanga uburenganzira bw'abarwana, rero ni mwacanye umuriro mugomba no kuwota muvane mu Rwanda. Congo na Korea mufatanye mu gihe Congo iri mu ntambara. Buretse gato kuwa mbere tariki ya mbere Kamena 2026 i Seoul, Vice Ministre w'Abanyamahanga Nyakwa Madamu Noella Yegana gato na Kwipone yahagarariye Congo mu nama ya mbere y'abaminisitiri ba Korea ndetse na Afrika, yahuje abahagarariye ibihugu za Afrika 54 na Repubulika ya Korea. Ntabwo mvuga Korea ya ruguru kwa Kim Jong Un, ndavuga Korea y'epfo i Seoul kwa Samusanga. Iyo Samusanga zituruka. Mu ijambo rye Vice Ministre yemeje ko DRC yasi Congo itagishaka kuba igihugu cyohereza ibikoresho fatizo gusa ibyo mu mahanga, asama societe yo muri Korea kujyana ufatanye bugamije gutunganya umutungo kamere mu gihugu, inganda z'ubuhinzi, ibikorwa remezo n'urwego rw'ikoranabuhanga. Urumva urwego Congo igezeho. Congo ntabwo igishaka ko abantu bazana companies zicukura mu y'agaciro gusa zikatwara mu bihugu zabo. Navuga ati okay, nimba uruganda rwa Samsung rushaka amabuye ya cobalt ngo akuremo amabuye bakoremo za battery, ni muze mucukura mu y'agaciro tugena amasezerano, ariko mwubaka inganda muri Congo mutunganyirizamo ibyo bintu zibindani muri Congo, nibwo natwe tuzabasha kunguka. Ubundi ibihugu byinshi bya Afrika bikora gutya na mbere hose, ibyinshi ntabwo babigishaka n'ibyo kurya byabibuze, byarateye imbere kuko bifite umutungo mwinshi. Rero Congo mwarangije kora neza ko yahombye mu myaka myinshi, ngirifuza noneho kuvanamwe igihombo, abashaka gukorana nayo bakazana izo nganda muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Na Kwipone yavugiye muri inama ikomeje kubera Seoul. Igihugu cya Congo nk'igisubizo cy'ibihugu ku mpinduka mu bijyanye n'ingufu, ku bijyanye na kirere ndetse no ku mutekano w'ibiribwa, kirimo kwishyura mu mwanya w'urubuga rwo gukora no gutunganya umusaruro mu mutima w'umugabane wa Afurika. Niyo mpamvu bavuga yuko Congo bifuza ko bahinduka Kerere d'Afrique, cyangwa se umutima wa Afurika muri byose. Mu z'ingufu ubwo ni energy, mu z'ubukungu nuvuga ngo kuzibiribwa, ndetse no ku bw'ikirere umwuka mwiza climate, ndetse no ku bikorwa remezo nk'inganda. Raporo yarayisohotse isowe n'ikigo gishinzwe kwita cyane kugereranya rya industrialization, ibihugu biri kubaka inganda cyane. Congo ubu ngubu iri ku mwanya wa kabiri muri EAC cyangwa se muri Burasirazuba bwa Afurika, nyuma gukurikira igihugu cya Kenya cyo ku mwanya wa 11, Congo iri ku mwanya wa 13. Bisa naho ibihugu zegeranye cyane, mu gihe bisa naho u Rwanda ruri ku mwanya wa gatandatu, uruvuga ngo ibihugu bigera kuri bitatu byose nyuma ya Repubulika ya Congo 4. Hanyuma andi makuru akavuga yuko ariko Congo impamvu iri kuzamuka cyane mu rwego rw'igihugu cyo kubaka inganda nyinshi n'amasezerano amaze gusinyana n'ibihugu bitandukanye birimo Leta Zunze za Amerika, Ubushinwa, Uburusiya, Colombia, none bageze no kuri Korea y'Epfo. Bisa nkaho niyo nyine Congo ishaka kuba igihugu cyokamwo inganda nyinshi ndetse no guha akazi urubyiruko, abakongomani benshi, kurya izi nganda ngo zigire umumaro igihugu cyose muri rusange. Niyo mpamvu bagiye bahindura n'amategeko agenga imikorere. Ikibuga cy'indege cya Bunia waziko cyafunguwe. Minisiteri y'Ubwikorezi muri Repubulika ya Congo yatangaje ko ikibuga cy'indege cya Bunia Mavivi mu ntara y'Ituri gifunguwe. Ni ikibuga cy'indege cya Bunia pani cyo muri Benin cyitwa Mavivi, gifunguwe vuba. Mu cyemezo gikurikira ishyirwaho ry'ibikoresho by'ubugenzuzi ku buzima, aho ibikorwa remezo byinjira naho bisohokera hagenzurwa cyane, kandi iri genzo rikaba ryaratangiye mu buryo bwuzuye kurikirana icyorezo cya Ebola ko kitagera ku bantu benshi. Nk'uko itangazo rya minisiteri bivuga, gusubukura ingendo z'indege biherekejwe no gushyira mu bikorwa ingamba z'ubuzima rusange ku bibuga z'indege n'ibizambu byo muri ako karere. Izi ngingo z'ingenzi zigamije gukumira ibyago byose byo kongera kugaruka kw'icyorezo cya Ebola no kurinda umutekano w'abagenzi kugira ngo badafatwa n'iki cyorezo cya Ebola kimereye nabi Repubulika ya Congo, ariko na kano karere kose muri rusange. Bavuga ko bari mu bwo guhangana nacyo kugira ngo nawe kiti cyajya kiteye kuhagera.
zaba u Rwanda yaba Uganda yaba Tanzania yaba Burundi ntabwo ibyo bihugu bisinziriye bari gukurikirana kamwe ku kandi kugira ngo hatagira uwinjiza icyo cyorezo mu gihugu cyabo na waba yinjiye ahita akurikiranwa bya nyabyo kugira ngo hatabo kwanduza abantu benshi. Ni icyorezo kizwi mu buryo bwa bundi buryo, ni variant cyangwa se variante nshyashya y'iki cyorezo cya Ebola kidafite umuti ntikigire n'urukingo, ubwo ibyo rero gukoreshwa imbaraga zose zishoboka kugira ngo bahangane n'iki cyorezo. Nise bikira ngaha suka makuru arabashize ahubwo ukomeze ko natwe no masaha ari imbere bamenya byinshi. Mahoro.